Muraho yemwe. Yesu nashimwe cyane. Nitwa Riziki Chantal, ndi umukristo wo muri ADPR, ndi umukobwa, ndashima Yesu Kristo. Mbere ya byose ndabanza kwisegura ku bakunzi ba channel ya Riziki Chantal ko nari maze iminsi harabayemo akabazo, ariko Imana ishimwe ko kakemutse. Nongeye nagarutse ngo twongere tubashe kuganira ku by'uru rugendo ku ijambo ry'Imana. Murakoze. Kubw'ibyo rero tugiye gutangirana n'ijambo ry'Imana, ariko mbere ya byose tubanze dusenge. Imana yaremye ijuru n'isi, uwera wo guhimbazwa n'ibyaremwe byose, turagushimiye ko ari weho Mana nyakuri yicaye hejuru y'abakerubi n'abaserafi. Ni wowe upfukamirwa n'ibyaremwe, ni wowe wubahwa n'amahanga yose. Ndakwinginze aka kanya Mwami Uwiteka, ni ukuri abagiye kumva ijambo ryawe impande n'impande, abatuye isi mu bihugu byose by'amahanga, ndakwinginze ntabari nge, izina ryawe byonyine gusa ryo rihabwa icyubahiro. Unyemerere nkubere impanda wivugire ibyo washimye ushaka bari byo byumvikana mu matwi y'abakunzi bawe. Urakoze Kristo, gusa uwo duheje ni Satani n'abadayimoni, kwera kwa bari ko kugaragara ni mu izina rya Yesu, amen. Turaganira ku ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo igice cya 25 ku murongo wa mbere. Haragira hati, umutwe w'amagambo ngo umugani w'abakobwa 10. Ngicyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10, 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze, bose barahunikira barasinzira. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. Maze babakobwa barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati, nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati, oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire muyigurire. Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Hanyuma babakobwa bandi nabo baraza, barahamagara bati, nyakubahwa dukingurire. Nawe arababwira ati, arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ntabazi, nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Amen. Bene data nshuti z'umusaraba, iri jambo ni Yesu warivuze, aca umugani w'abakobwa 10. Abakobwa 5 bose, abakobwa 10 bose bagiye biteguye gusanganira umukwe. Ngo 5 bari abapfu, abandi 5 ari abanyabwenge. Ngo noneho ngo ikigaragaza abapfu bariraye, nk'uko turi mu gihe abantu bari kwirara, kumva ko yabatijwe, akumva ko bihagije, kumva ko aririmba muri korari, kuba ari umuvugabutumwa, ari umupasiteri, akumva icyo gihagije. Nuko ngo barirara baragenda gutyo gusa nk'uko abandi bose bagenda. Ngarika abandi 5 bari abanyabwenge, bari 5 kuri 5. Abanyabwenge baragenda bitwaje mu mperezo zabo ngo amavuta yo kongera, bateganya ngo amatabaza ashobora kuzima. Atuzimanye umuntu yagira icyo yongeramo. Ngo bahageze aho bagomba gutegerereza umukwe, bose barahunyiza barasinzira. Ndagira ngo nkubwire ko turi mu gihe cy'ibitotsi. Abantu benshi basinziriye, batari kureba aho isi igeze, batari kureba
akaga n'amakuba, hari icyorezo cya covid. Icyo ngicyo ntacyo kiri guhinduraho abantu. Usambana ari gusambana, abatinganye ntibiri kubabuza gutingana, abarozi baracyaroga. Ni ukuri turi mu gihe abantu bari kubona ko umukwe yatinze. Umukwe atinze barahunyiza barasinzira. Kera turi abana ntabwo nari ndakaba umurokore, abenshi muranzi, ariko abarokore benshi bavugaga ngo Yesu araje. Byatumaga abantu, umuntu ajya ku isoko akagenda yiyejeje. Byatumaga umuntu adafata ideni ngo impanda itavuga agasigara. Byatumaga umuntu atoragura amafaranga akayarangisha. Murihangana nuko kubera ko nagize akabazo mu muhogo. Noneho muri icyo gihe nta mukobwa w'umurokore wasambanaga ngo usange ari mu mazu y'abasore. Nta musore wakoraga ayo mahano, wasangaga bari gushaka imirimo izabaherekeza. Ariko iminsi ya none turi mu ngaruka z'uko umukwe yatinze. Ntabwo wasangaga inyigisho z'abapasiteri ari amafaranga n'abashumba. Babaga bafite inyigisho zo kuzana abantu benshi kuri Kristo. Amaturo babaga bazi neza ko Imana yabahitaye abaha intumbero ari imwe, ari mu ijuru. Ariko iyi minsi umukwe atinze bose barasinzira. Ari abanyabwenge barasinzira, n'abapfu barasinzira. Ariko abanyabwenge bagira icyo basinzirana, basinzirana utuvuta. Turi mu minsi nubwo abantu batagifite imbaraga nk'iza mbere, ariko nta bapfira gushira. Haracyariho abantu bazima, haracyariho abakigerageza inyangamugayo, haracyariho abapasiteri bazima birinda ibibi n'abashumba. Nk'uko hariho n'abapasiteri bapfuye bahagaze, nk'uko hariho abahanuzi b'intumbi, abavugabutumwa bapfuye. Kuko turi mu gihe abantu bari kubona ko Yesu atakije, umukwe yatinze. Kubw'ibyo ntibiri kubuza abakristo gusambana, ntibiri kubuza abatinganya, abakuramo amata bari kuyakuramo ari abakobwa. Nuko ngo barangije haza kubaho urusaku ngo yuko umukwe aje. Akaruru karavuga, nk'uko ari igihe tujya twumva abantu mu masoko, mu mihanda babwira abantu ngo bihane ibyaha, rimwe rimwe tukabaseka. Akaruru kavuze ngo umukwe araje. Bose barabyuka, baratangira ngo bari kureba ko amatabaza yaba ari mazima. Baratangira kureba. Abapfu babwira abanyabwenge ngo muduhe ku mavuta yanyu. Bene data, umuntu yagusaba kuri kawungu ukayimuha, umuntu yagusaba umuceri, hari ibidasabwa. Ndashishikariza abanyumva bose, abatuye isi, nta muntu ukwiriye gusabiriza amasengesho. Iga kwigerera imbere y'Imana. Muduhe ku mavuta yanyu. Bayabonye uri hehe? Kandi nawe uba mu nzu y'Imana ko utari umupagani, ntabwo ibintu byose bisabwa. Ndagira ngo mbwire abanteze amatwi ntunyumve nabi. Buriya ari umuntu wagasengerwa umurwayi, umuntu ugeze kure, uri muri koma, uwakwiriye gusengerwa. Hari abantu bari mu kaga gakomeye aho batagisho, ariko we uri muzima, nta kindi kibazo. Ukwiriye kwiga kwigerera imbere y'Imana, kuko Imana navuga ngo niba ari ukwicisha bugufi, ntabwo ari bya bindi ngo ari umuntu ukwiriye kukugererayo. Tujya tuvuga ko umwenda warahera watabutsemo kabiri ngo buri wese agereyo. Iga gushaka amavuta yawe, ubyuke saa 9 usenge. Iga gushaka yawe, ufata kusi wiyirize, uhamagara yera. Iga gushaka amavuta yawe, ushaka imirimo izaguherekeza. Ni ukuri umuntu yagusengera. None se niba afasha abakene nabyo azabigutwerera. Iga gushaka imirimo. Niba asura abarwayi, iyo mirimo niba nasuye abarwayi bizamvaho bikugeho. Iga gushaka ibyawe, shaka amavuta, kugira ngo umukwe atazaza ugasanga uri mu kizima, kandi ugomba kumusanganiza itara ryaka. Nuko abanyabwenge barababwira ngo nimusanga abahanjuzi, mugende muyigurire.
namwe mugende mwigurire mwigerereyo mugende mwige mujye kwigurira mwige gukiranuka ureke ibintu byose wegweranwa n'ibitotsi byo kuvuga ngo ntacyo bitwaye ngo icy'ingenzi ndi umukirisitu ngo wiyambike ubusa ngo ntacyo bitwaye ngo ibi ntacyo bitwaye biragitwaye ubwo utangiye kuvuga ngo kunywa energy za Red Bull n'ibindi byose ngo ntacyo bitwaye ngo kongera imbaraga yewe amakokayine n'ibindi yewe ukarya itabi ry'urumogi ngo riragutera apeti uvuga ngo wamenye Kristo ni ukuri ngo rirakwicira inzoka ngo ntacyo bitwaye ye baba we biragitwaye ibyo bizagusigaza va muri ibyo bitotsi ukanguke wige gushaka umwami Imana nuko birangiye ngo hasigaye babakobwa ngo baravuga ngo mujye mu gushaka abahanjuzi abo bagiye simbazi n'abahanjuzi bahuye nabo sinzi abari bo baragenda ariko bagisohoka umukwe araza ngo abari biteguye binjirana n'umukwe. Dore ikibazo rero dore ikibazo none kumukwaje urugi rugakingwa byaba biteye agahinda umuntu ashatse Imana kuri finali ukifuza gushaka Kristo kaga kaje bene data iki cyorezo cya corona cyatumye twicara mu rugo cyatumye duhera mu rugo ariko noneho bigereye ubu nubwo mwihishe mu rugo kuri iki cyorezo kikadukangaranya ese mubwirwa n'iki ko ari cyo cyonyine mubwirwa n'iki ko ari cyo cyonyine ko n'ibindi bikiza ahubwo urugi rurakingwa biragatsindwa gushaka Imana kaga kakuziye biragatsindwa n'Uwiteka kwifuza kubona Imana ibyago byakujeho amakuba ari yose kuri wowe. Hari abantu babwirwa gusenga bakabyanga ariko yakora impanuka amaguru yose yajanjaguritse amaboko akabona ubuzima ntaho bukiri. Hari n'abavuga ngo Imana ntayibaho ariko amakuba yabazira akifuza kuyisenga bitagishobotse. Nuko ahangaha ngo urugi rurakingwa bene data ubu ngubu ntago rurakingwa Imana iracyabategeye amaboko. Yemwe abatuye isi, yemwe abasambanyi, indaya, batinganye, yemwe bagabo mwataye abagore, bagore mwataye abana mugata abagabo, Imana urugi ntabwo rurakingwa rw'ijuru. Ntabwo mvuga izi sengero zubatswe n'abantu, ndavuga urugi rw'ijuru. Rugi Imana iracyabasha kwakira ariko hari igihe ruzakingwa abantu bakomange nko ku bwa Nowa kunguge bifuze kubabarirwa, bifuze imbabazi z'Imana babishake babibure. Hari igihe abakobwa muzifuza kwambara mukikwiza bitagishobotse. Hari igihe kandi iminsi irihuta n'ingoga urugi rurakingwa baraza barakomanga, abapasiteri barakomanga. Nyakubahwa wibuke ko nayoboraga aha, bishop uti wibuke ko narashinze icace, najyaga nderivura abantu ababwire ngo sinigeze kubamenya, nimumve imbere ngo nuko mwigendere rwose mukomeze business zanyu mwagiyemo. Nuko aravuga ngo nuko mube maso. Aka kantu ko kuba maso indibuka Yesu ari kumwe n'abigishwa be mu gashyamba. Ntago iyo Yesu yajyanaga n'abigishwa be ntago yababwiraga ngo ndabizi ko twirirwanye mwananiwe muryame. Yarababwiraga ngo ababwira ngo mwananiwe ngo ndabasengera. Yarababwiraga ngo mube maso, musenge mutagwa mu moshya. Ba Kristo bene data shuti z'umusaraba, ndakubwira ngo iga kuba maso usenge. Ntawo kugusengera wundi ni wowe ugomba kwigerera imbere y'Imana, kuko buri muntu wese hari igihe imanza zizaza yigerera imbere y'intebe y'imanza. Buri wese yivugira ibye, ntawe uzakuvugira. Habe n'umurwayi azaba yabaye muzima, n'abapfuye bazaba bazutse, habe n'abami n'abaperezida ku isi, buri wese azigerera imbere y'Isumba byose. Iga kwibera maso. Waba urinde icyubahiro ufite gikubite hasi, iga kuba maso wibaza iherezo ryawe. Uzi igihe umaze iminsi usigaje ntabwo uyizi.
ibyo uyu munsi urimo uri kubireba, ariko ibiri bukurikiraho ntabyo uzi. Iga kuba maso kugira ngo udatungurwa. Murakoze cyane cyane mbwira abasinziriye. Turi mu y'imisi ubwo abantu bari muri guma mu rugo, abagore bari kwambara amapantaro, abandi bari defirije, amameshi yagiye ku mutwe. Iyo baba we mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe n'aka kanya impanda yavuga. Nuko untegeye amatwi wese, Riziki Chantal, Imana iri kumbwira ngo mbwira abantu mwihane ibyaha mwiyeze kuko mugiye gutungurwa n'akaga gakomeye. Ibyo mubona mugani wa muhanzi w'isi ngo ni bike biracyaza. Imana yigeze kumbwira ijambo rikomeye, irambwira ngo impamvu haduka indwara tukazita amazina turacyaziharaye, ngo hari umunsi uzagera ngo umuntu ngo hajya haduka indwara tuvuge ngo hadutse icyorezo kiri kwica gutya na gutya, ariko tudafite izina ryacyo. Si ibyorezo gusa by'indwara, amakuba n'ibyago biracyaza, kuko Imana ifite uburakari, irakariye abantu benshi abatuye isi. Ibi byaha abantu muri gukora, muri gukabya gukora mu jisho ry'Imana. Niyo mpamvu Imana iri kuvuga ngo abanyabwenge ndabwira b'umutima, abakobwa bazima, abagabo bazima, abagore bazima bagisigaranye umutima, mube maso, mukanguke, kuko ari hakaruru kari kuvuga ngo umukwaraje. Abasore, abakobwa n'abana bato mube maso, kuko imisi itakiri yayindi. Murakoze. Mwibuke igihe nabwirizaga nkababwira ngo abantu basenga amanibature, basenga y'uburyo bwose, kuko imbere Imana igiye kubaha ikiruhuko kirekire. Yari yarambwiye ngo ni ikiruhuko cyitwa grande vacances, kandi ntabwo kirarangira, turacyakirimo. Mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe ngo winywere byeri ngo ntacyo, ngo nibafungura isengero ngo nzongera nkizwe. Ba maso kuko urupfu rurahari. Yewe we n'icyorezo cyaguhitana, akaga na malaria ubwayo irahari, izindi ndwara zirahari, n'amakanseri, izindi akandi kaga, impanuka zirahari, inkuba zirahari. Ba maso kuko utazi umunsi n'igihe. Reka dusenge. Wowe ucitse intege, dusenge. Wowe uri gufatwa n'agatotsi, ukaryama udasenze, ukarya utasenze, ukabyuka ukagenda gutyo gusa, dusenge. Wongere ube maso, Imana iguhembure. Iyera cyane izabana n'abera, ciye bugufi ku birenge byawe, ni wowe uzacira imanza abazima n'abapfuye. Turinde kurangazwa n'ibiri mu isi, intumbere yacu ibiyo mu ijuru. Abasinziriye ubakangure, bige kuba maso kuko imisi ari mibi, kugira ngo utaza tugasigara cyangwa se abandi bagasigara. Mwami w'abami, ndakwinginze, hereza abantu bose bateze amatwi iri jambo, kuko uyu mugani Yesu yarawuciye abwira abantu ngo bige kuba maso. Saba icyo gihe nabo uyu munsi ndetse n'ejo hazaza abazaba bakiriho barabwirwa kuba maso. Urakoze. Ngaho kangura abasinziriye mu byaha, kangura abanyabitotsi, abanyantege nke bose bongere basubire ku rugero ruzima. Nurakoze Kristo Mesiya kuri kunyumva. Ngaho rero nciye bugufi ushyirwe hejuru, ni mu izina rya Yesu. Amen.